Reka nongere ngusuze kandi ngo ikaze wokomeje gukurikira Sobanukirwa TV nk'ibisanzwe nitwa Arsene Byiringiro. Niba utarakora subscribe urabyumva no kuyikora kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru tukugezaho uri uwa mbere. Reka tube tugaruka ku kibazo cy'abakinnyi ba Rayon Sport bashimangiye umuzamu rusha undi ubuhanga hagati ya Hakizimana Adolphe ndetse na Ramadhan Kabwili uheruka gusinyira ikipe. Uraje usobanukirwe hagati y'ababaza mu bundi n'indi urenze undi. Abakinnyi batandukanye b'ikipe ya Rayon Sport bahishuye ko bakurikije imyitozo babonye ku bushobozi bwa Hakizimana Adolphe buri hejuru y'ubwa Ramadhan Awan Kabwili ukomoka mu gihugu cya Tanzania uheruka gusinyira ikipe avuye muri ekipe Yanga Africans hariya mu gihugu n'ubundi cya Tanzania. Tariki ya 17 Kanama mwaka 2022 nibwo ekipe ya Rayon Sport yemeje ko yasinyishije umuzamu mpuzamahanga Ramadhan Awan Kabwili amasezerano y'umwaka umwe aho byavugaga ko yaguzwe miliyoni 8 z'amanyarwanda ava muri ekipe ya Yanga Africans. Uyu muzamu w'imyaka 22 y'amavuko yaguzwe kugira ngo ajye abanza mu kibuga nyuma y'uko ubushobozi bwa Rayon Sport bubonye ko abandi bazamu batari ku rwego ruhambaye ku buryo bayifasha kuzegukana ibikombe bikinirwa mu Rwanda muri uyu mwaka w'imikino nk'intego y'ekipe ifite. Ramadhan Awan Kabwili amaze ibyumweru birenga bibiri atangiye imyitozo mu ikipe ya Rayon Sport, gusa benshi bamaze kumubona bemeza ku rwego rwe rw'imikinire ruri hasi cyane ugereranyije n'umuzamu Kwizera Olivier wabanzaga mu izamu ry'ekipe mu mwaka ushize w'imikino. Abakinnyi barenga batandatu ba Rayon Sport twaganiriye nabo bemeje ko ubushobozi bwa Ramadhan Awan Kabwili buri hasi cyane ku buryo benshi badatinya no kuvuga ko Hakizimana Adolphe ari uzajya ubanza mu kibuga kuko Ramadhan Kabwili we adafite ubushobozi bwo kumwicaza, ikindi kandi akaba ari n'umunyamahanga bizanamugora kujya akandagira muri 18 bo ku mukino. Nta gihindutse umuzamu Ramadhan Kabwili ashobora kuzabanza mu kibuga ku mikino ya gicuti Rayon Sport izabikinamo na Mukura Victory Sport kuri wa gatatu ndetse n'umukino izakina na Uganda Revenue Authority FC mu gihugu cya Uganda ku munsi wo kuwa gatanu tariki 2 ndetse ntibagiye n'umukino bazakina ku munsi wo cyumweru ku itariki 4 na ekipe ya Sing the Big Stars yo mu gihugu cya Tanzania. Urwego rwe rw'imikinire hakaba ari bwo ruzagaragara. Umukinnyi Ramadhan Kabwili yabaye muri Yanga Sport Club ariko ahura n'ikibazo cyo kutabona umwanya wo gukina kugeza ubwo yabaye umunyezamu wa gatatu nyuma y'uko baguze Djigui Diarra ukomoka mu gihugu cya Malawi. Ubwo Metasha Munata yari amaze gutandukana na Yanga Sport Club